Umwicanyi aramwiranda, niko barara bavuga ngo namwiranze byatari, nahise mukubita ibuye. Umwicanyi yari akurikiye ngo amufunge, aramwiranze, amukubise intosho ku mutwe. Umupolisi yagaruye ubwenge, ni detective nde? Cwanga Paka Cwanga we aracyari muri ya nzira. Turi mu 1986 warya cyane gatanu hafi aho, gusa ni umwaka turimo. Iza polisi mbega za kera muri 86. Ari hehe umugingo? Umwicanyi ari he? Nibwo akigarura ubwenge, nibwo akigarura ubwenge. Sinzi ko umwicanyi yaba akiri hafi hano. Ati nagomba kuba nabonye isura ye. Nta nubwo yabonye isura y'umwicanyi. Ubu ntabwo tuzi nimba umwicanyi ari ka kana kiga segonderi cyangwa atari ko, kuko isura ntabwo ayibonye. Icyo yakoze nta kindi, tano ubundi usanga ari inzira ivana ikajya ku rundi ruhande. We yaturutse noneho muri ku ruhande yari ariho, agenda yerekera aho tano irangirira, akurikira mbega aho umwicanyi yagiye yerekera. Tuvera tugaruke hakuno, mama yake na mama, hari imodoka mu muhanda. Imodoka nuko izingwa. Ziriya modoka muri 86 ntabwo zari ziriho, ntabwo zabaga. Wari umusore utwaye imodoka, ni umusore mutarasa nk'uwakomeretse mu maso, yakurikiwe n'abandi bantu. Imihanda ni myiza cyane. Akandi twebwe aho twatangiriye filime wabonaga ari mu cyaro muri 86, ziriya modoka zitaraza. Umusore kunyura muri tano irangirira, yatangiye kuvuga ati kuki mbona hari igihu cyinshi, hari foggy, hari igihu cyinshi. Akimara kurenga tano, dore ngo irazaho ibintu by'imizi. Murabibonye? Higo murabibonye? Dore umuhanda hakuno. Tuvuye muri 86, imihanda iri hano ni myiza cyane. Nimba ariyo muri kangahe, imodoka nazo ni uku zimeze. Hari imodoka iri kuza irasa nk'iyakurikiwe. Ese ninde wakurikiye undi? Bano bo baturutse he? Kandi nakubwiye ari kirabiranya ugafashemo, mfite ukuntu mbacabiranya kwaje mugasobanukirwa. Imodoka zafatiyeho, muba muzi ko muri busobanukirwe. Patorori umusore avuye ahantu tubona ari mu cyaro, ariko bamukubise ibuye ku mutwe, nta nubwo ari kureba neza, afite isereri. Umusore kugira hano hari feruje. Mu gaturage k'iwabo nta feruje zari zihari, hari izo mwahabonaga? Wapi. Ese yisanzeho uno musore? Nakubwiye tano ni akayira gato, nko kwambuka ikiraro cya Nyabugogo guhita winjira mu Gatsata, ariko byibura ari tano. Ariko noneho we avuye mbega niva ku Nyabugogo, ukimbuka kiriya kiraro kiba ari nk'aho ari tano, uhite winjira ahandi hantu kandi hatandukanye n'aho wari uri. Hari impamvu nsubije inyuma. Yataye umutwe, ntazi n'ahantu ari, ntabwo ari kureba neza. Ya modoka yari yafatiyeho, abuze gato, abuze gato. We wa muginga we, uyu musore neza neza wari umugonzi, baritiranwa amazina yombi, nako ubwo si yombi, yari yombi, aba ari abiri. Bariya baba bitwa atatu, Paka Cwangaho, bose bitwa ba Paka Cwangaho. Kigoryi wari ungonze, vayo, sohoka modoka wa muginga we, sohoka, sohokana umupolisi. 냉장고 Muginga, rufunga imodoka, ndavuze ngo sohoka. Umusore kubwira ngo nasohoka afite ubwoba. Wenda umupolisi, sohoka wa muginga we, nkwandikire. Ntago naguhereza, ndakwandikira. Sasa umusore we yifitiye ubwoba kureba inyuma, afatira ufite confidence yo mu gaturage ko yari afite yo guhagarika imodoka yose abonye. Ahageze ni mu barara, nta mikino, ntabwo uzi uvuga ngo ni polisi, reka reka reka. Ahageze arinda, ubwo yari inamuriye umuhanda, si umuharuro gasani. 놈들 아니야 저거. Ese abantu noneho basaze mu giturage cy'iwacu? Ariko umutwe uri kumurya, ntabwo ari kureba neza ko ahantu avuye hatandukanye n'aho ari. We ntabwo arashona ku mugani wanyu, ntabwo arisanura. Iyo ni imvugo numva na ba Dakimu b'ibirara ngo ni Ikinyarwanda. Ngo mbega ntabwo arasobanukirwa ahantu ari. Icyo yakoze nta kindi, hano hantu ari neza neza hameze nka ka gaturage yari arimo. Yaje yinjira kuri polisi iri hafi hano, nimba yakoreraga kuri Kiminoloji, hano yabonye polisi yitwa Kiminoloji, nawe yinjiramo. Ariko iyo uyirebye ubona itandukanye n'imwe itandukanye. Se ni ukubera iki? Yinjira muri polisi, yinjira muri Kiminoloji na confidence, yinjira muri polisi y'iwabo. Ariko iyi polisi iyo uyirebye, imwe yabo yari nta kigenda, yiryamira mu ntebe, afite isereri. 야 막내야 성식아. Amasungu ushikiwe, atangira guhamagara ba kadogo. 안 해? Kutanyita wa muginga we. 상자 좀 가져와. Nzanira first aid kit, yifashe nyine, yivure twa tuboro bifurisha, ka karito k'ubutabazi bw'ibanze. Ariko afite isereri, ntabwo areba neza, ntabwo arayisanura, ntabwo ari kubona neza, nawe ntabwo arabisobanukirwa, biramucanga. 어디 간 거야? Hasi abantu bagiye. Mu kanya nibwo yaravuye kuri polisi y'iwabo, agiye akurikiye umwicanyi, agarutse kuri polisi ntabwo abona abantu, kandi polisi y'iwabo ntijya iburaho abantu, nta mwanya munini w'isi. Kureba hirya abona uwambaye écouteurs. Muri 86 buriya bwa écouteurs busa nk'ubw'iyi minsi ntabwo bwari buhari. Polisi y'iwabo yari ishaje. Kureba hano arabonamo ubusore bukeye buri mu kazi kose bushinzwe. 누구야? Uriya mugingo uri mu biro byacu ninde? We ntabwo arikora neza. Uyu ninde uri muri ofisi yacu? Avayo aza kuri ofisi. Umugingo uri mu biro byacu hano ari kureba uri hano, nawe ari kureba ibirego by'abakekwaho. Zano iyi nzererezi ntabwo nyizi muri ofisi yacu, ntabwo akora ku criminology. Urinde ibandi ryinjiye criminology. 뭔데 남의 서류를 We, kuki uri gusoma amadocuments atakureba, ko nakuzi kuri polisi yacu? Uyakuramo écouteurs. 일입니까? Nagufasha. 그 누구냐고. Ntabwo unyumva, urinde. Arabanza areba hirya no hino nk'umuntu nawe uzi ko ntacyo yikeka, avayo. 김선재 경입니다. Ndi Liyetona Kimusuni, Liyetona Kimisange. 그때 지난번처럼 기동원에서 탈출한 미친 Hano wabona ari wa muginga wasaze w'umusazi. Polisi yabo sasa yari ituranye n'ivuriro ry'abasazi. Ati wabona ari umusazi wasariye, wabona ari umusazi utorotse ivuriro rikazana. 곱게 미쳐라. Hasi ni ryari twababwiye mwa basazi mwe ngo nimugasare, muhite muyobera muri polisi yacu. Sasa uno mugabo polisi yakoragaho ituranye n'ibitaro by'abasazi Indera Karayesi. 자, Kwa Borabora. Sohoka hano wa musazi, wishyira hasi muri ibisazi byakongoje, wumva uri umupolisi. Aramwiyaka. 야, Vayo hano wa muginga we, ahubwo ngereka ngo utware wa muginga we. 가시죠. Muri bo ninde wayobye? Ndakubwiye umusore ahantu ari wagira ngo ni muri iyi minsi, kandi wavuye 86. Sohoka hano, ndakwiyamye. 왜 쉬고? 자꾸 이러시면 공무집 Nukomeza gukora bino uraba uri kubangamira ubutabera. 그런 말은 어디? Ariko wa muginga, ubundi umuntu w'umusazi amagambo nk'ayo dukoresha mu kazi wayamenye ute tw'abapolisi? Wumve. 야, Eh? 귀찮아 이 새끼 빨리 가. Sohoka hano wa muginga we. Anaga muri gereza, wenda nakuraza muhita afunga, utongera kugerageza gusohoka. Aramufungirana, aramufungirana. Uwo afunze ni uwo asanze muri ofisi iri hano, ariko twe nk'abantu bari bazi polisi uriya musore akoreraho itandukanye n'iyi iyo yari muri 86, ariko iyo ofisi urabona ko ari nshyashya ikeye. Aza hakuno ino, yicara ku mashini, abona telefone. Iki nigikira telefone muri 86 ngo ziriya zari zitaraza kureba noneho na bya landline binini gusa. Ni telefone yacu y'akazi bayihinduye se? Aka noneho bazanye ni nyabaki? Aragafata, ahamagara nimero azi ko ari muri ofisi ye. 아니 반장님, Afande. 성경 2개 중대만 푸시. Ndagira ngo muhite mwohereza abasirikare byihuse. Ah. Umwicanyi arancitse, nta saha irashira. 하셨는데요. Umva, wibeshye nimero guhamagara afande we. Wibuka afande we yari umusaza, yitabwe n'agakobwa kamubwira ati ubwo nimwibeshye nimero, mwagiye musindira hirya. 여보세요. Alo, aranakubwa, aranakubwa. 네, 번호 맞는데? Ese nkanze nimero itariyo? Nakubwiye uraza gusobanukirwa. 장면홍만 어디 있더라? Ese ka gatabo kanjye mbikamo nimero z'ibanze kari hehe? Atangira kureba, abona kompiyuta aho ari kubona kompiyuta. Kompiyuta ntabwo ayizi, ubundi yajyaga abona bya imashini bya kera bya bimwe batayipingaga bakoresha intoki, bakanda, bafyonda fyonda by'amafuti. Aho yajyaga abona rwa rumashini muri ofisi yabo, atangira kuhabona kompiyuta. Kompiyuta nta niyo azi. Nyagasani, arangije arahaguruka, yareba bino biro barimo akabigereranya n'ibiro uburyo byahoze kera, akabona biratandukanye neza neza, wagira ngo bahahinduye. Polisi ni yayindi, sitasiyo ni yayindi, mbega ni nk'uko wavuga ati criminology ni urugero, ariko ari kubona sitasiyo ni yayindi n'ubundi yakoraga, ariko akabona ibintu byahindutse, byabaye bishyashya, ariko ahantu ho ntabwo hahindutse, ahantu ni hahandi. Ikitahindutse ni iki? Ikitahindutse 이것들은 다 뭐야? N'ahariho ibintu byahindutse. Bino bintu ni ibiki? Yareba ibiro akabona ibiro byabo byabagamo udutebe tw'amafuti, none bazanyemo intebe zirenze, ofisi iteguye ku buryo bugezweho, biramucanga. Ese ni umutwe uri kumurya? Wabona ari uko bamukubisubiye ku mutwe, akabona ibintu bidahari. Ako kanya abona printer isohoye akantu. Biriya bya we aho aturuka ntabwo byabagayo, kandi iyi polisi niyo nawe yakoragaho. Kuza kureba hari transfer, hari umuntu bohereje gukora hano. Uyu muntu bohereje gukora hano ko yitiranwa nanjye? Sasa transfer, igipapuro bohereje kuri bino biro bya polisi, amazina yanditseho neza neza ni amazina ye. Ati uwo muntu bohereje ngo aze gukora hano. Yitwa Paka Cwangaho, nawe yavutse mu 1988, kandi uyu musore avuye 86. Mbega uyu musore ahantu avuye n'aho ageze, uyu muntu bohereje gukora hano ubwo yaba amaze imyaka 2. 1988. 88, kandi we azi ko bari muri mirongo ingahe? Bo bazi ko bari muri 86. Sasa yatangiye kwibaza ukuntu bohereza ngo umupolisi uje gukora kuri iyi sitasiyo yavutse muri 88, kandi we azi ko bari muri 86. Mbega ni wowe ukubwira ati umugabo uje gukora mu biro byanyu azavuka imyaka 2 n'imbere, biramucanga. 86년인데. Ni ibiki? Arebye hasi abona ngo bikozwe kuya 2016. Umusore avuye 86 yisanze 2016, mbega yisanze imbere y'imyaka 30. 16년? 이거 완전 정신 나간 놈들이네, 이거. Bano bantu basaze bohereje uru rwandiko. Wa wundi avayo, ikikwereka ko uyu muntu bino birakoramo ndetse abizi, ari n'umuyobozi hano. 아이, Afite imfunguzo za hano. 나도 뭐 Uyu muswa ya transfert yarayifata, arayibika. 말을 하면 진짜. Umva, nyumvira nkiri kubera umwana mwiza. 아, 미친놈이. 나와. Wa mugingo, ivayo! N'ikimenyimenyi ahita amukubita ipinga, akomeza amwemeze: mwabasazi nimuza gusarira mu, mbega ni nko gutera ibuye ku karere, uraza gusarira kuri polisi. Amukubita ipingu. 당신 경찰이야? 그럼 뭐 Uri umupolisi? 어디서 누군지 밝히고 Mbwira uturutse kuri sitasiyo itumuza wiyemeye gutya. 나도 재미없어. Uri amapingu. 너랑 이렇게 놀아줄 시간 없으니까 입 좀 다물어. Kigoryi, ntukaze umenyera abantu hano, ntabwo bahasarira. 아니, 근데 진짜 범인 잡아야 되는데. Ubundi abandi bose bakoraga hano bari ngo tujye gufata umwicanyi bari hehe? 풀어! 이거 풀라고! We, nkuri amapingu, wa mugingo we. 이거 풀라고! Civilian, nkuri amapingu. Uyu gufungura hano arabona ibintu byose mu biro byahindutse. 나 경위 김 Nakubwiye ngo nitwa Liyetona Kimisange. 어디 간 거야? Ndashaka lisite ya telefone mpamagara abantu. 그러다 놓치겠다. Uyu musore we nta hari ikintu atarasobanukirwa. Uyu musore ashobora kuba avuye muri 86 akaba yisanze muri 2016. Ese bigenze gute kugira ngo yisange hano? Turasobanukirwa. Akuraho itoroshi. 어디가? Ugiye? 이거 풀어. Muri amapingu, reka ngende. We uri hano nawe aravuga ko ari afande, hano ari liyetona, uriya we yari serija. Mbega serija akoze amahano, afunze umuntu umurusha ipeti. Asohokamo neza neza. Iyi ni ya polisi n'ubundi yakoragaho na karitsiye n'imwe, ariko igitandukanye ni umwaka barimo, hashize imyaka 30. Mbega ni nk'uko nawe wakwambuka nk'ahantu nk'ikiraro ukiva Nyabugogo ukigera mu Gatsata ugahita ubona. Sasa gusohoka, agisohoka ku biro bya polisi abona ahantu mu gaturage k'iwabo, agaturage k'amafuti, abona ni imiturirwa, ni nka bwa KCT. Yatangiye kwibaza ati: ese ndi mu yihe si? Ese ko ibintu byahindutse, isi nisanzemo ibintu byose byahise bihinduka neza neza? Dore imiturirwa, imyaka 30 ibintu birahinduka. Ni nk'uwazura Rwabuguru akaza akareba ibikorwa twagezeho, yakubwira ati ahantu ntabwo ari mu rwa Gihanga, ntabwo yabyemera. Uyu nawe yarebye akajya arimo biramucanga. Mu gitondo abandi bapolisi gasani, abapolisi kugera hano basanga afande arafunze. We, afande ko yiteye amapingu? Afande ko wifunze? Umva, bumuretse, bumuretse. 감히 누가 어? Umuntu wafunze uno mugabo. 값 세웠냐? Sha, ndumva newe ishema nawe pe, yankoreye akazi. Reka afande mufotora afite ipingu, we ntago azanyira. 요. We, ibi ni biki? Kumbe uyu nibwo agikanguka. 회의 중 Uyu nibwo agikanguka. We, mwitegura inama, uwo musore afite ikibazo cy'uko yambitse amapingu, na cya kigoryi nibwo kigikanguka cyacwanga. Uyu kureba abona umuginga yafunze afande wa hano kizigenza. 아, 그 기도원에서 온 분들이구나. We, mwabaginga mwari mwagiye muri ya nzu y'abasazi. 한두 번도 아니고 이게 뭡니까? 어? Kandi iyi si inshuro ya mbere. 근데 매번 이러면 곤란하지. Nari nabakeneye ngo dufate umwicanyi, ndababura. 아이, Iki ni cyane kiri hano. 자꾸 지가 경찰 Iyi nzererezi ziza yiyita umupolisi, mukinga baramusunika. 어디서 누구야? Witwa duturuka he? 쳤냐? Uransurika? 쳐 맞을래? Wice, ushaka gupfa muginga gusa. 화양서 파. Banyita Panga Cwanga ho. 저기 잠시만요. Niwe Panga Cwanga? 전 수정지구대에서 오늘 우리 Oh, ni wa musore bari batubwiye bita Paka Cwanga bagombaga kohereza gukora hano. Wibuka uno mugabo, hari agasore ngo bagombaga kohereza, nawe yabibonye, bohereza urupapuro muri printer, urupapuro yasohoye ruvuga ngo uyu musore ngo agiye kuza gukora hano, ngo witwa Paka Cwanga ho, ariko ntabwo ari we w'uyu, kuko twabonye undi bitiranwa. 그 박광호. Oh, menya ari uyu shaba bagombaga kohereza hano. 야, Ah, bivuze ngo niwe kana gato tugize muri iyi polisi yacu. 왜? 자, Njye banyita Songo Mini Ha. 막내가 들어왔습니다. 저 Nanjye ndi mushyashya, nibwo naje muri iyi kipe. 뭔 Ubu 개소 ntabwo ari njye. We, uravuga ibiki wa muginga we? 자리는 늘린다더니 개는 Sha, bisigaye byoroshye kuba umupolisi muri iyi minsi. Inzererezi zose zabaye abapolisi, ziraza zidufunga. Sasa uyu kumwitegereza n'umupolisi ukora muri iyi sitasiyo. 소개하겠습니다. 우리 막내. Noneho reka ngo usobanure ino kipe. Sasa yaje kwicara mu bantu bari hano, nawe bamucanze, arabona bose nta n'umwe azi, n'abana bato bose nta n'umwe azi. Baje kumusobanura, ubu niweho mutonya dufitemo hano. 막내. Aturutse yari mukuru. Mva wakana we. 예. 수정지구대에서 2년 동안 순경으로 있었고요. 수정파출소에서 4년이나 순경 Ati uyu muyobozi wacu amaze imyaka 2 hano ayoboye. Uyu nguyu ku mutima akavuga ati ngiye maze imyaka 4 nyoboye. 있었다. 그 강력팀은 이번이 처음이고 Mumbabarire, nari mbabeshye, nari mbaye nka bwa busore, nari mbaye nka bw'irenga 10 nkora nkurikirana ibirego by'ubwicanyi. 경장. Ndetse ni kaporari. 경사 Reka njye ndi sajenti. Aturutse we ni sajenti, none hano bari kumwita ngo ni kaporari Cwanga, biramucanga. Sasa hano wari uhari uri kumwitegereza yavutse muri 88, kandi uriya byonyine umwaka iwabo yari arimo ni muri 86, bivuze ngo yavutse mbere yo muri 80, ni kera cyane. 네요. Bivuze ngo rero ndamukuriye nanjye nubwo aribwo navutse. 네, 한마디 해. Reka nawe agire icyo atubwira. Arahaguruka, ariba ahantu ari, biramucanga, biramucanga. Yisanze 2016. Yahise atangira kwibuka nijoro igipapuro yafashe muri printer, yibuka ko cyari cyanditseho izina ry'umuntu bitiranwa amazina uko ari atatu. 1900 Paka Cwanga wavutse 88, 2016년 none bakaba bari 2016. Biramucanga, yahise abona ko bishoboka bishobora kuba ari 2016, atazi ukuntu yahageze. 내가 박광훈은 Banyita Paka Cwanga ho. 그 박광훈 아니야. Ariko njye ntabwo ndi Paka Cwanga ho mukeka ko ndiwe mwabagingamo. Afite umutwe ufunze. Bari abantu ba kera sha, bari bafunze umutwe buriya nubwo wowe utabizi. Arasohoka polisi neza neza ni ya yindi y'iwabo yakoragaho. Mbega ni nk'uko nawe waba ukora hano criminology, cyangwa se tuvuge hano hafi rwose mu Gatsata, ariko ukahita ubona mu minota itarenze mike ugeze mu mwaka w'2060, ukabona harahindutse, ariko ahantu wakoreraga ari hahandi, baravuguruye. Polisi neza neza ni ya yindi, ariko byamucanze. Ati se n'ibiki biri kuba? 그놈 이름이 진짜 박광호야? Kuko yitwa Panka Cangwo, yego. 뭔지도 모르고 오해했던 거 아니야. 기도원에서 탈출한 환자라니. Ese bano baje kureba uriya musore koko bose bari mu ikipe imwe? 환자가 맞지. 젊은 여자만 죽었다면 그냥 달려가잖아, 그지? 이 수갑은 이게 뭐 이게 뭔데 이렇게 Asa aya mapingu yamufungishije karemeri, bimeze nka bya bipingu bya kera. Kumva amapingu ye yazanye ni ya mapingu ya mbere y'intambara kera, intambara yo muri Iraq. Iyi yo muri Iraq kera bya bipingu byari biremereye. 수도 이름 None utu dupingu kandi muri iyi minsi bafite udupingu tw'iterambere tworoshye cyane. Uyu kumva amapingu, uyu amaze imyaka myinshi akora muri iyi polisi. Uyu musaza wicaye hano ninde? Uyu musaza we ngo amaze imyaka myinshi akora kuri iyi polisi, yatangiye kwibuka aya mapingu yayakoreshaga ari kumwe n'uriya musore Cwanga. Kumbe ni Arijuni. Arijuni yarinze asazira muri iyi polisi imyaka 30 ishize. Kanya kidora, Arijuni aracyakora kuri ya polisi imyaka ataranishize. Kanya ki umusore uvuye kuri ya polisi, ibi ntabwo byaba ari ukuri. Sasa dore kuba uri muri 86 ukagaruka ubu, nakubwiye ushobora kubona byatangiye kuba amayobera, ariko minota mike uraza kuba usobanukiwe. Sasa kureba mu kajyi k'iwabona abakobwa basigaye bambara ubusa bakajya mu nzira. Nyagasani, weruka muri 46 no mujyi n'abantu bambara gutya, abona ibintu byarahindutse. Abana ba 15 amaserifi bararya. Nyagasani, biramucanga. Sasa uno mugabo ari Juni, wibuke bakoranye kuri iyi polisi, imyaka 30 ngo irashize, we aracyangana kwa kundi. Dore ari Juni yabaye umusaza. Ari Juni yaje mu madosiye ye kureba hano, abona ifoto ari kumwe nawe. 냐 Ati uyu ni Paka Cwangaho. Ese yaba ari nk'umwana we yabyaye bakaba basa, bimeze bite? Bivuze ngo ari Juni yaje gukurira hano, ariko uriya musore w'imyaka imwirukanyiyeho. Ese byagenze bite? 장인데 Sasa yahise ahamagara. 광호 인사 기록 좀 볼 수 있지? Umva, nkeneye kubona amakuru aranga umuntu bita Paka Cwangaho mwatwoherereje ngo aze akore hano uyu munsi. Sasa reka uyu nguyu noneho ari Juni aza kuri iperereza, asange Paka Cwangaho bagomba kohereza atari we wuriya, kuko uriya abonye arasa neza neza nk'umuntu bakoranye. Noneho tuvuye hano muri 2016, hari uriya musore yisanze. Dore iwabo baracyari muri 86 hariya. Nanone avuye ku rundi ruhande ahahise, aho hahise rero bari kumushakira muri tano. Abapolisi bagenzi be bari kumushaka, nawe yabasizeho imyaka atarani, bari kumushakira 86, bari kumuhiga. We yibereye muri 2016. Mbega bari gushakira umuzima mu bapfuye. Iyi toroshi ni iya detective n'umugore we yayiziye Jeannette. Bo baracyari ahahise, wegeze 2016. Ejo bundi aha, ejo bundi aha turya isi, ejo bundi rwose. Bano baracyaje kugera hano, babona ibuye ririho amaraso. Babonye ibuye, umugore abona ibuye, bari kumuhiga. Umusore ari inyuma, mbega ni nk'uwakubwira ati we ari mu wundi mujyi, ariko we ari mu yindi myaka atarani iri imbere. Aho avuye hahise, dore bari kumuhiga. Ese byagenze bite kugira ngo umuntu yisange ari imbere y'imyaka 30? Byagenze bite? Ndetse aho avuye haracyari yondi, haracyari yari June. Sasa umusore gukomeza muri kano gakaritsiye, iyi karitsiye arabona asa nk'uyize, ariko akabona ibintu byarahindutse. Iyi karitsiye arayibuka, yajyaga yinyuranamo n'umugore we Jeannette mu minota mike ishize, mu masaha make. None yisanze imbere y'imyaka 30. Iyi nzira niyo yanyuragamo ataha. Iyi nzira ndayizi, niyo najyaga anyuramo ntaha. Nubwo inyubako bazizamuye, ariko iyi nzira niyo najyaga anyuramo ntaha. Arayikomeza, iyi nzira irangiza mu rugo tu. Byibura ningera mu rugo ndasanga umugore. Byibura iyi nzira ishobora kumugeza imbere agasangayo umugore we cyangwa urugo rwe. Byibura n'iyo umugore yaba yarashaje, ariko akamubona. Kugera hano ku karesitora kabaga hano hafi, gasiki kanditseho Chinese food, ni Abashinwa bacuruzayo igiporezo. Kandi icyo gihe Umushinwa yari ataraza gushinga amaresitora. Akibuka ino korodoro yayinyuragamo atashye. Inyubako zarazamuwe, ariko imihanda aracyayibuka. Akomeza korodoro, akomeza korodoro, arebe ko imugeza byibura mu rugo iwe, byibura arebe urugo rwe nimba narusangayo cyangwa rwaravuguruwe. Byibura ashobora kugira amahirwe agasangayo umugore we, byibura yarakecuye, byibura akabimenya. Yakomeje imbere. Ibi ni ibiki? Ati ibi ni ibiki? 우리 집까지 사라져. Ndetse n'inzu yanjye yararigise, yarabuze, inzu yarabuze, hasigaye ari imiharuro. Mama yake na mama baguye imihanda, barasenya. Bino ubona muri iyi minsi nyine, ujya ubona twagura imihanda tukakwishyura ukajya ahantu hemerewe guturwa. Hey, nawe yarageze asanga imihanda ariyo yubatse aho aturuka. Tugaruke hano. Ese kwanga ari he? Umugore we nibwo agikanguka. Umugore we ari ahahise, ari muri 86. 어지러웠나 봐요. 저 갈게요. Umugore we nijoro aguye igihumure. Jeannette. 아기 가졌어요. Uratwite. Kumva umugabo ajya kuva muri 86, yavuyeyo umugore we atwite. Nako yavuyeyo nta nubwo ari kera. 수가 Umugore aratwite, Jeannette aratwite. Dore uyu kugera mu rugo, inzu yari iri hano yicaye, hasigaye ari umuhanda. 신혼집. Ibyo murabizi cyane, hari ahantu hahoze amazu bari guca imihanda. Ahantu yicaye niho hari urugo rwe. Yatangiye guhamagara ati: "Jeannette, Jeannette, uri hehe?" Jeannette ni umugore we. Ati: "Uri hehe?" Ni hariya usanga umuntu yasaze, ati: "Ese ubu ndakora iki?" 대체 왜 나한테 이런 일이 Ese ubundi kuki bino biri kumbaho? 이런 건데? Ese ubundi ngeze hano nte? Ahari urugo rwe hari umuhanda kaburimbo, akazi abantu baragakora, amamodoka, iterambere ryaraje. Yatangiye kwibuka nijoro umurara yari akurikiye wamwicanye, mukubise ibuye ku mutwe. Arangije arahaguruka aragenda. Nanyuze muri tunnel. 쓰러지고요. OK, naje nturutse muri tunnel. 돌아갈 수도 있는 Nimba naturutse muri tunnel, ndasubirayo nyuze muri tunnel. Ngomba gusubirayo kuko birashoboka. Ndanyura muri tunnel nsubira aho navuye. Nimba navuye muri 86, naca muri tunnel nkisanga muri 2016. Bivuze ngo ninongera ngasubira muri iyo tunnel naturutsemo, ndahita nsubira iwacu. 날이 하나 있을 텐데. Sasa kugera hano yaje ku mushoferi mwana. 여기서 뭐해? Sasa uyu mushoferi uri hano neza neza, isura ye imeze nk'iyandi, arasa nka wa munyamakuru Sirayibi. Sirayibi, urakora iki hano? Ninde? 뭐 제가 성 Nibyo koko, izina ryanjye nanjye ni Sirayi rihera. 저 아세요? Uranzi se? Njye naba nkuzi. Kureba uyu nguyu perimiye yitwa Ojin Huni. 아이, Amazina ntahuriye. 왔어요. Umbabare nari nkwitiranyije. 하나 있을 텐데 오기 전. Ese hano hafi hari tunnel waba uhazi, rwa ruyira ruca munsi y'imihanda? 터널. Tunnel. 아, 터널. Oh, tunnel, tunnel ndayizi sha, ndayizi. 글로 갑시다. 빨리. Tujyeyo rero, njyana. 네, 알겠습니다. Sawa sawa. Bacaho. Nimba uko yaje muri uyu mwaka yinjiriye muri tunnel, bivuze ngo naca muri iyo tunnel nanone arongera asubira iwabo. 야, 찾았네. Hano hafi sha hari tunnel mazi, hari tunnel mazi, reka nyikwereke. Amuzana hakuno, akata imodoka. 뭐 같아요? Ah, ndumva ari muri uru ruhande. Kikabona cyo cyayobye. 여기가 Umushoferi yaragiye arazenguruka. 있는데 Mana, urabona ibintu byinshi byaravuguruwe. 진짜 아는 거 Muginga wunjyanye urahazi kuko hari tano. 기다려. Ah, wewe uretse ndakwereka. Ubundi nta mutekinisiye uhakana. Uru narwo na 왜 안 나는데? Umva, nagutwaye uranyishyura. 이 오기자랑 똑같이 생겼으면 다 알아봤어야 하는 건데. Wa muginga, kuko usa nk'ikinyamakuru nari nabicitse. Bibikara umunyamakuru usa nk'iki kigabo bari bamaze iminsi baserera. 옷 이상하게. Yanga abanyamakuru shawe. 야, 요즘 Ubundi narabonye reba imyenda wambaye, nta n'imbobo yambariye imyenda. Sasa imyenda yabikoraga muri 86, imwe wambara ukaberwa, muri iyi minsi iyo uyambaye baraguseka. Uyu ari kubwira ati nta n'umusazi wakwambara imyenda wambaye. 당신 원래 Ya myenda 거짓말. Impara zambaraga. Wa muginga, wenda gukubita. 도대체 무슨 악연이냐? Ubundi ufite ikihe kibazo? 나는 못 내. 아, Ntago nakwishyura utangejeje kuri tano. Kumbe rwamutwaye rubura tano. 어딜 도망가? Kumbe ako kanya hari umugore waje mu modoka. 일단 딴 택시 타. Madamu, uretse. 나 이 요금 떼먹은 진상. Ndacyari kureba uno muntu uko yanyishyura bugiye, shaka indi modoka. 낼게요. 가져. Uwo mwihorere, ndamwishyurira. 왜 아가씨가 내는? Kubera icyo unyishyurira, madamu? Hari umugore waje ati ndamwishyurira. Madamu, uwo kuki unyishyurira? 어. Kuki unyishyurira, madamu? 진짜죠? 진짜 대신 내는 거죠? Ese ko uramwishyura, madamu? Subira inyuma ariko wa muginga, udatuma yisubira arayama. N'ubundi wari imbobo wiwe. 너 오늘 아주 황당하네. 웃는 줄 알아. Madamu, ubu si ubuswa. Uyu mugore ndagira ngo isura ye utayibagirwa, madamu. 네. Madamu. 하지마. Unyishyurira nkande sha? Umuginga ukiriyemera sha, kukubwira ngo uracyishyura kirababara. Abura tano. Gasani, ibiki bibaye? 여기가 어디야? Ese ubundi hehe? Yararebye sasa kureba hano karitsiye yo ni yayindi aturukamo bitaga Hwayanga. Hano hari ibitaro by'abasazi. Ibitaro by'abasazi n'ubundi byari bituranye na polisi y'iwabo, na hano niko bikimeze. Polisi iri hano hafi n'ibitaro by'abasazi ni bya bindi, nuko byavuguruweho gake. Iyi ni ya nzu y'abasazi, ya nzu y'abasazi buretse. 터널이 Bisobanuye ngo ya tano iri hafi hano kuri Wayanga, iri hafi hano. Bivuze ngo ya tano iri hano hafi. Uri kureba hano abona abantu bari gusarana ikibazo kiwe. Mu bitaro habaye ikibazo, mu bitaro habaye ikibazo. Bigenze bite? Ah, uyu ntabwo yabyitaye. Mu bitaro bavugije induru, avayo. Hakuno hari telefone iri gusona, hari telefone iri hano hasi iri gusona, utagira ikintu kigucika. 하고 전화 안 받는데요? Umva, Paka Cwanga aho telefone ye ntabwo iri gucamo. Sasa Paka Cwanga aho wagombaga kuza gukora hano ntabwo turi kumubona, kuko ntabwo ari we wuriye. We yari afite na telefone mobile, none telefone ye tuyibonye yatakaye ahantu. Wibuke twabumubonye nijoro bari kumwirukankana mu modoka. 날부터 잠수 타는 놈은 실로 gute umuntu yabura ku munsi we wa mbere w'akazi naze ku kazi? 저는 잠수는 아니었는데요. 시체 보고는 그게 Abakozi bandi bari hano. 무슨 뭐 이 자식아. 아, 시끄럽고 먼저 현장으로 가라. Mu byabereye icyaha murebe n'ibiki biriyo. Hano barabohereje ngo hari ahantu habaye icyaha. Kim we baye hano rwa Kim rufunze umutwe narwo. 네 옆자리만 유독 자주 바뀌는 거. 그거 누구 책임이냐? Ubundi ufite izihe nshingano ko abantu mukorana basigaye bagukwepa bagava ku kazi? 출신이 뭐 먹을 게 있어서 강력팀에 있는지 모르겠지만 우리 같은 놈 Umva musore Kim, ugomba gukorana na mugira umwunganizi wawe ari Juni yarashaje, asigaye akora hano. Yahise abwira ka Kim akorana Park Chwang Ho. Sasa uyu nguyu Park Chwang Ho icyo yakoze nta kindi, yahise aza muri biriya bitaro by'abasazi. Abonye bavuza induru, abaganga bahunga sinzi n'icyo kibaye mu bitaro. Nakubwira uraza kugenda usobanukirwa, nuko aribwo filimi igitangira, ariko kuva nagafashemo turaza gusobanukirwa. 당신도 돌아가시면 돼. Umva, musubire mu byumba byanyu. Abarwayi musubire mu byumba byanyu. Uyavayo. 더 들어가. Wowe urajya he? Ntabwo wakwinjira. 현장 보조를 하는 게. Wenda umupolisi arinjira, arinjira, ni akazi ke. Avayo. Kugera hano mu bitaro hari umugore wapfuye. Muri bino bitaro hari umugore wapfuye, bamujombye kereyo mu ijosi, afite n'agatatu. Sasa akibona uwo mugore wapfuye muri, ndagira ngo ukurikire, akibona umugore wapfuye afite tatouage ku irugu, amuzi akiri agakumi. Uwo munsi uriya mugore abonye muri bino bitaro by'abasazi ba yijombye, nimba bamujombye icyo gihe muri 86 yari ariyo. 내 이름 참 촌스럽죠? 우리 아버지 솜씨. Yari ariyo akiri agakumi. 7월 3일 강철구 씨한테 비타민 음료수 건네준 Ese Kang Churgu ku itariki ya mbere niwe wamuhaye ibyanywa? 3달 전이라 Ntabwo mbyibuka. 안 나네요. Kuko hashize amezi 3. 신이 준 음료수 마시고 2시간 후에 강철구 씨 사망했어요. Yapfuye hashize amasaha 3 umaze kumuha icyo kunywa. 못한다는 게 말이 Ese ntabwo wibuka fiancé wawe ukuntu yapfuye uwo munsi? 아저씨는 같이 잔 여자들 다 Ese wewe guhera amezi 3 ashize uribuka abakobwa bose mwaryamanye cyangwa ibyo wariye? Nanjye ntabwo mbyibuka. 있어요. Uwo munsi uyu mugabo yatangiye kwibuka aho yaturutse. Uriya mugore bari baziranye, uwo munsi bari bigeze kumuhamagara, uriya abonye mu bitaro asa nk'uwajombwe igikereyo mu irugu yapfuye. 는 말은 Atangiye kumwibuka. Ndagira ngo usubize ibibazo ngubajije. 일반 지름 다냐? Va wimusakuriza. Ariko yari akiri agakumi, amubonye mu bitaro yapfuye ashaje. 거예요. Ushaka iki? 초콜릿이나 먹. Fata shokora urye. 선주가 그러더라고. 언니가 이쪽 Suniju yambwiye ko ukunda zino shokora. Muri Suniju arazimusubiza. Uyu ni umugore atangiye kwibuka, abonye muri 2016 yapfuye. 응? 그게 Ati mushiki wawe umwitaho ndetse umwishyurira na segonderi pe. 철구 새끼가 때렸으니까 네가 눈이 돌지 안 도냐? Ndetse waranarakaye ubwo cungu yamukubitaga. 죽은 사람한테 이런 얘기하기 좀 미안하지만 철구 Urabizi ntabwo nagombye kuvuga abantu bapfuye gutya, ariko uriya mugabo yari umuntu mubi. 아유, 진짜 그런 놈은 살아서 벌받아야 하는데, 그치? Menya hari yarabayeho ubuzima bubi. Ni umugabo wakundanaga n'uyu mukobwa. 근데 선우가 Ariko sunoke ntabwo ujya umenya 튀어나올 줄 몰라요. igihe ibimenyetso n'ukuntu byigaragazamo. 10년 살면 선주는 그 뒤 Ibaze nukomeza gukora amakosa, umuvandimwe wawe Sunuju bizamubaho. Urabizi ntabwo wifuza ko azamera nkawe. Ni umuvandimwe ngo yishyuriraga segonderi. 안 했으면 끝까지 버텨도 되는데 그게 아니 Nimba ukeka ko kiriya cyaha utagikoze, wakwihagararaho. 그래서 수가 많죠. Urabizi n'impamvu nakwambikiye amapinga imbere ya Suniju, uriya murumuna wawe, ni uko wari umbwiye ngo nitugera kuri polisi urambwiza ukuri. Uyu mukobwa yashinjwaga kwica, none amubonye muri 2016. Hano hari ari muri 86, amubonye muri 2016 bari yishwe afite igikereyo mu irugu, urabona. 야, 나중에. 아, 찾는다고 서장님이. Wenda aje, lieutenant aramushaka. 빨리. Avayo za kunino. 그럼 누구지라도 꼭 잡겠습니다. 한마디 드려야지. Ibi nibyo ari kwibuka byamubayeho. 선우가 미안. Yagarutse hano asanga ka gakobwa bari bari gushinja kakiri hano, kari kurya za shokora kari kanze. 내가 안 죽였어, 아저씨. Ati ntabwo nigeze mwica. Icyaha yarakihakanye, ntabwo nigeze mwica. None uwo mugore yibukaga uwo munsi bari bamuzanye kuri polisi bamushinja kwica abantu, amubonye muri 2016, hashize imyaka 30. Uwo mugore yari amaze kuba umukecuru, dore asanze yapfuye yajombwe kereyo mu irugu. Tugaruke hakuno ako kanya, dore abapolisi bo muri iyi minsi nibwo bakiza. Abapolisi barahageze. We mwana muto, uretse 너 여기 어떻게 알고 왔어? 잠수탄 hano hantu wamenye gute ko habaye ikibazo? 박광호 아니라면서 Twari twategetse ko wagiye kwihisha kimavayo. 아니라고 그 박광호. We ntabwo ndi paka cwanga aho mukeka ko ndiwe mwabagingamo. Aho uramuginga afite ikihe kibazo? Abapolisi bageze ku polisi wabohereje wiyemera ntuzanagaruke ngo ni Kim. 미친놈 대 미친놈이야? Sasa uriya warabizi ko n'ubundi hano hari tanagiye gusubira iwabo, nta mpamvu yo kwiteza bano bapolisi, agomba kwisubirira iwabo muri 86. Bano baje ahabereye icyaha ku bitaro. Uyu nguyu afata inzira tani aho iri arahazi, ni hafi y'ivuriro, ni iruhande. Aza muri tanu kugera hano, dore ngo arabona ya tanu, dore ibyishimo. 드디어 집에 간다. Bwa nyuma na nyuma nsubiye iwacu mu rugo. Jeannette we, mutegereje akanya gato ndaje. Arabizi ko ninjira muri iyi tano aho irangirira bube byibura asubiye iwabo aho yavuye. Ndaje. Yahise anyura muri ya tano asubira iwabo, kuko n'ubundi iyi tano niyo yanyuzemo ajya kuza. Yafatiye ariruka ariruka. Filime bayise Tano. Tano ni iriya nzira kugera aho tano irangirira. Aho tano irangirira abonye iki? Ese asubiye iwabo? Kugera hano aracyari 2016, inyubako z'imiturirwa ni za zindi, nta gihindutse, nta gihindutse. Asubira inyuma, basi reka nsubire inyuma ndebe, kuko byose byabereye muri iyi tano. Gusubira inyuma aracyari hahandi, aracyari hahandi. Nta bavuga ati umuntu yirutse bumwiriraho, kagende bukwirireho, ni igitutsi. Ashobora kwiruka inota no bukamwiriraho. Yarebye biramucanga, asubira inyuma, asubira inyuma, asubira inyuma. Nakubwiye season igiye kuba ubuki. Kumva uko ari muri tano ya 2016, iriya tano n'umugore we niyo arimo, aje kumushaka n'umugore we yabyutse aza kuyimushakiramo. Jeannette akongera akazenguruka akagaruka agasubira inyuma ahamagara ngo Jeannette. Kumbe n'umugore muri 86 ari muri ya tunnel, ari guhigamo umugabo wamuhamagara. Umugore kugera hano nawe ari muri iriya tunnel. Bose bari muri tunnel imwe, ariko bari mu gihe gitandukanye. Umwe ari ahahise, undi ari ahazaza. Umugore kureba hano ari muri ya tunnel, yabonye ya firimbi yari yahaye umugabo we. Ahari umugore nta munsi uracamo aburanye n'umugabo we. Yabonye ya firimbi yahaye umugabo, akambwira ati: "Nuzagera mu bihe bikomeye uzayivuze, nzaza ngo utabare." Umugore nawe ari muri tunnel, ari guhiga umugabo. Umugore ari muri 86, umugabo ari muri 2016. Yamubuze. Yabonye ifirimbi, aravuga ati: "Cwangaho." Iyi ni impano yari yamuhaye. Cwanga, ararira, ntabwo abona umugore, nako ntabwo abona umugabo. Yatangiye kurira. Umugabo arakiruka, tunnel yariyemo amakorosi, agenda agaruka, ariko ahamagara umugore we Jeannette. Jeannette nawe hari kurira. Umugabo bari kwiruka. Jeannette yumvise ijwi ry'umugabo we. Jeannette bari muri ya tunnel. Umugore yumvise ijwi ry'umugabo we muri ya tunnel. Cwanga we, cwanga. Umugore ari kumva ijwi ry'umugabo we, ari kumva ijwi ry'umugabo we muri ya tunnel, ariko ntabwo amubona. Jeannette, umugore ari kumva ijwi ry'umugabo we, ari kumva ijwi ry'umugabo we. Nakubwiye, ushobora kugira ngo ni amayobera, ariko turi busobanukirwe. Arumva ijwi ry'umugabo we, ariko ntabwo amubona. Avayo. Jane uyu aracyari kwiruka muri 2016, uwahamagara ari muri 86. Umugore yumvishe ijwi ry'umugabo we riza risa nk'irimusanga. Kumbe uko yahagaze muri tunnel, umugabo yaje yiruka, ariko kuko bari mu bihe bitandukanye ntawabona undi, ntawabona undi. Ni ukumva ijwi gusa, ukumva rirarenze rikunyuzeho, ariko ntago babonana, bari mu bihe bitandukanye. Umwe ari 86, undi ari 2016. Ese bimeze bite? Umugore arongera ararira. Mbega ni kumuvuga ati: "Umugabo wanjye ngiye twaraburanye, yagiye ku kazi ntaragaruka." Kumbe yagiye muri 2000, mu 2050. Wowe ukagira ngo umugabo yagutanye n'abana, ngo yaragutaye, yaragukwebye, yabonye andi mahabara, kandi umugabo yaragiye mu 2050. Bibaho cyane. Umugabo nawe ntabwo abona umugore. Umugabo yiviriye mu myaka ya kera aho ubuzima bwari bworoshye, ageze muri iyi minsi asanze ibintu ari danger. Aho ageze batangiye kumwita kaporari. Icyo cyonyine cyatuma ahunga uwo mwaka 2016, agasubira iwabo aho yitwa Gasagindi. Bari kumusubiza inyuma mu mapeti. Bose bari muri tunnel imwe, ariko ntawubona undi. Umugabo yicaye muri tunnel ararira, umugore yicara muri tunnel ararira, ntawe uri kubona undi. Umugore atangira kuvuga ati: "Mugabo wanjye, uyu mwana ntwite nzamukoresha iki? Nzamukorera iki?" Aratwite. Umugore ari 86 aratwite, umugabo ari 2016. Ari kuvuga ati: "Ntabwo bishoboka ko kuko nasubira iwacu. Ese kuko n'ibiki biri kumbaho? Ese ubundi byatewe n'iki kugira ngo ibi byose bibe?" We yagiye akurikiye umwicanyi, yisanze hano. Byagenze bite? Katurore yaricaye ararira, arahamagara Jeannette. Nta gihe kinini cyari gishize bashakanye, hari hashize nk'amezi ane. Umugore nibwo akimenya ko atwite. Ntabwo ari bya bindi by'iyi minsi usigaye ubona ubukwe buba nyuma y'amezi 2, ukumva bahise baguhamagara cyangwa kumwe muze se kuduhemba twibarutse, bikagucanga, bikacanga. Njye narumiwe. Sasa amaze kubona ko isi imwikaragiye ikamufungira amaferi, yahise agaruka kuri ya polisi. Iyi polisi n'ubundi imeze nk'iyo yakoragaho iwabo, ndetse ikoramo na Rijuni bakoranaga kera muri 86. Sasa yarebye cya gipapuro cy'umwana wagombaga kuza gukora hano, bita bitiranwa amazina yombi, wavutse 88. Yaraje aravuga ati: "Sinzi ibiri kuba, 그때까지만 ariko uyu musore ngomba kuza nkaba hano, nkaba mwiyitiriye kugeza inzira nzabonera inzira insubiza iwacu." Cya gipolisi kimucaho kindi. 김선재 경입니다. Ibuka amubwira ati: "Nitwa Liyetona Kimu." 아니, 근데 뭔데 벌써 새파란 게 Ariko muri iyi minsi ko mbona n'utwana tugifite inyuma y'amatwi hakonje, tubutwara iyo tona gute? Uyu aho yaturutse muri 86 yari sergeant, kugera 2016 abana ruta baba ari ba liyetona, biramucanga kubera kwiga neza. Nyagasani, ageze hano we ni kaporari, ni koporo. 야 막내. Yagarutse. We mwana muto, hano bari kumwita akaduga. Ari June, aramwitegereza, amaze gusaza, yasaziye hano. 어떻게 김경이랑 둘이 같이 온 거야? 같은 저 We kuzanye na Liyetona Kimu, ese mwatangiye gukorana? Aramwerekera aho ngaho sha. We na Kimu muze tujye kuri briefing. 이선호. Ari June muri 86 yasizeyo avuga ati: "Ari June wazavuye mu gipolisi ko udashoboye akazi." Hano mu 2016 ari June niwe usigaye uyoboye. Mu myaka 30 ishize ari June asigaye ayoboye polisi, ariko ari June ntabwo yapfa. Aramwibuka, arabona amuzi pe ko bakoranye, ariko akavuga ati: "Ese yaba ari nk'umwana we ko mbona basa?" Ariko umusore ntabwo yakwibuka kuri ari June. 살인범으로 1990년 3명의 남성을 Ati: "Hano hari umugore w'umwicanyi ukomeye cyane, niwe serial killer wa mbere w'umugore." Mu nakubwiye serial killer, nagusobanuriye icyo ari cyo. Ati: "Umugore wapfuye," ati, "yahoze ari serial killer, niwe serial killer wa mbere w'umugore twageze muri Korea." Ati: "Yaje gufungwa mu 1990 amaze kwica abagabo batatu." 검거 20. Uyu arabyumva, yishe abagabo batatu. 고 옥인 정신병원에 입원한 건 1년 Nyuma yo kubica nibwo baje kumujyana mu bitaro by'abasazi. Ubundi bariya ba serial killer usanga ari abasazi kenshi, kuko usanga bica nta mafaranga bashaka. Wakica umuntu akumva ameze nk'unyweye mugo wari wayibuze, akumva araserebuye, yarishimye. Bahise bamujyana mu bitaro by'abasazi. 왕래하는 Umuryango we wose warapfuye. 아무도 없어. Nta nshuti agira, nta muntu ujya guza kumusura ku bitaro. 출혈. 자세한 건 부검을 해봐야 알겠지만 Ati: "Ariko kuko uyu murambo uyu munsi yaje gupfa ajombye kereyo mu ijosi," ati, "twagiye kumukorera autopsy kugira ngo tumenye n'iki cyamwishe, dusobanukirwe byinshi ku rupfu rwe." 감식반의 소견은 그렇습니다. 지문 감식은 연필에서 발견된 Ese hari fingerprint, hari ibikumwe mwaba mwasanze kuri iriya kereyo bamujombye mu ijosi? 지문과 DNA 떼내서 현재 판독 중입니다. Ati: "Ibikumwe byari biri kuri iriya kereyo twamusanze mu ijosi, bagiye kubikoraho iperereza, bagiye kubikora analyse, tumenye ninde wamujombye kereyo, ni muntu ki." 원한 관계는 Ese hari umuntu bari bafitanye ikibazo? 가수는 10중 8구 감정적 원한이 깊을 수밖에 없. Ati: "Uko biragaragara ko umuntu wamujombye kereyo mu ijosi ari umuntu wari umufitiye umujinya. Tugomba kumenya nimba nta mwanzi yari afite." Uwo mugore ngo yari ari mu bitaro. Ibaza umuntu usanga umuntu w'umwicanyi wisariye uba mu bitaro akajya kumwica. Barashaka kumenya nimba nta mwanzi yari afite, kuko uwo mugore yari arafunzwe guhera mu 1990. 탐문하면 Mwongere mukore iperereza ku muryango we. 재범이네 이 새끼. 무엇보다 이선옥이 죽기 직전 만난 사람이 있다고 합니다. 원체 방문객 Ati: "Ariko numvishe ko hari umuntu wari wagiye kumusura mbere y'uko apfa." Ndagira ngo wumve amagambo uriya mugore. 는데 신기했다나 봐요. Ati: "Uriya mugore kuva yafungwa mu 1990 akajyanwa mu bitaro by'abasazi kubera kwica abantu yasaze," ati, "baje kuvumbura," ati, "nta muntu wajyaga umusura, nta nshuti." Ati: "Mu minsi ishize mbere y'uko uriya mugore apfa yari yasuwe n'umuntu, hari umuntu wari wamusuye, ariko ngo babibonye nk'aho ari ibintu bidasanzwe." 기록 대장 관리가 엉망이고 병원에 달린 CCTV도 Ati: "Kamera nta nubwo zafashe amashusho y'uwo muntu wari wamusuye, ntabwo bamufashe kuko babyitayeho. Kamera zari nta nubwo zikora neza muri ibyo bitaro by'abasazi." 그건 뭐냐? Yabitekerejeho. 딱 한 대 돌아갔는데 Ariko kamera zo muri parikingi zirakora. 잠깐만. Uretse gato. 여자라고? Uwamusuye yari umugore. 다는 사람이? 아가씨 저 딴 택시 타. Uwamusuye ese yibuka ko kuko ava ku bitaro hari umugore waje atega imodoka, amwishyurira na tagisi, byagaragaraga ko ari kwihuta cyane. Yahise avuga ati: "Uwo muntu ndamwishyura, ariko ngura hano tugende." Yahise yibuka ko uriya mugore wapfiriye mu bitaro, uyu yari ari hafi y'ibitaro, yabonye umugore waje yiruka, ahita avuga ati: "Mu tagisi tugende, n'uwo ndamwishyurira." 병원 앞에서 택시 탄 그 여자다. Birashoboka ko ari umugore waje agahita yinjira muri tagisi imbere y'ibitaro bahuye. Menya ari we wishyuriye muntu, kuko ashobora kuba ari we wari uvuye kumusura. 니네 둘은 택시부터 찾아. Kuva mwembi babiri mujye guhiga iyo taxi voiture yatwaye uwo mugore, muyihige mugire vuba. Taxi ntabwo bayibura. Bano babiri bavayo ngo bagiye gukorana. Yesu yamurakariye, ni liyetona, amurusha n'amapeti. Yibuka ukuntu yamufunze. Baze gufunga liyetona uri kaporari ni amahano. Kuri runo ruhande ya John kaporari. 그 어젯밤에 미안. Ay, byabaye nijoro, nagira ngo mumbabarire. 에? Ntabwo ndi bukubabarire, ukomeze nawe bigutere umutwe ubabare. 뒤끝 있네 저거. Mugingo ufite inzika gusa. 너 택시 회사 기억나지? Kampani iyo mushoferi yari atwara imodoka urayibuka? 아, 그 노란 Icyo nibuka yari umweru, yari umuhondo n'icyatsi. Ntabwo ni kampani yitwa Dojin? 그걸 안 배웠어? Wa mugingo, ntabwo uzi Koreya? Ntabwo ba detective ari uko dukora akazi. Ugomba kumenya kampani yagutwaye. Muswa ahantu batangiye kumusuzugura shawe. Sasa tugaruke kuri Ari Juni. Ari Juni yabonye uriya musore waje gukorera hano asa nk'umusore bakoranye muri 86, ari afande we, kandi kuko ni we. Ariko ntabwo yabyumvisha ukuntu umuntu mwakoranye ari umusore, mwahura 2016 akiri umusore. Ntabwo abyumva, ari gukeka ko ari nk'umwana wenda w'uwo mugabo. Ah, ni njye Ari Juni. 지구대 잘 돌아가요. Ah, kuri patrol division imeze bite? Nari nguhamagaye kubera ko 거기 있던 그 ngo nkubaze ku byerekeranye n'umwita Paka Cwangaho mwatwereje gaze kuri wacu. Atangiye kumukora iperereza. Bidatinze Sirebi bamuguyeho. 화양대학에 내려줬어. Ah, uriya mugore cyagiye duhura rero nyine mukuye ku bitaro by'abasazi, nahise mujyana kuri university bita Hwayanga. Hwayanga ifite na university, yaje kubaka na university, k'agaturage kaba kubatswemo na university. 진짜 경찰이야. Ariko si wo kuri umupolisi. 야, 경찰이 뭐 임마. Funga mu rwa muginge, ntabwo bikureba. 팀장님, 용의자 특정했습니다. 이선옥이 마지막으로 죽인 사진만 딸 서정은 택시 Ati tumaze kumenya ko umuntu wasuye uriya mugore yitwa Sojini. 기사가 화양대에서 Ati ndetse umushoferi atubwiye ko yamutwaye kuri university ya Hwayanga. Uriya mugore bagiye kumukurikirana, barakeka ko ari we wasanze muri gereza, nako muri bisa nk'aho iba ari gereza. Seo Jungu yini niko yitwa. 저건 Vayo. 연기야? Ese iriya ni telefone, ni icyombo? Sasa ari kubona mobile yamucanze, siko muzitarya mobile. 처음 봐도 똑같아 보기잖아. Ari kubona ama Android, hari ama smartphone y'ubwenge y'ubugoma, akavuga iriya ni telefone, ni icyombo. 서정은 학생 강희 씨가 Seo Junguni yigisha sociology. Sasa baje gushaka wa mugore wavuye ku bitaro, avuye gusura uriya mugore basanze yapfuye, ngo yigisha kuri bino bitaro, yigisha sociology. Abanyeshuri hano muri kaminuza bari kurya amasomo, bari kurya inyuguti, hari n'ababakanuye bareba ku kibaho ariko nta kiri kujya mu mutwe, ibitekerezo biri kure. Yabonye wa mugore n'umwarimu. 에드몬 Ati umufaransa witwa Edmond wigishaga ibyerekeranye na criminology. Sasa ndagira ngo ukurikire, criminology ni isomo ugenda ukiga, usanga umuntu yize ku banyabyaha gusa, uburyo ibyaha bikorwamo, uburyo abicanyi bakoramo, ku buryo ubona ahantu habereye icyaha ukabikurikirana, ukavuga ati uwishyuye umuntu gutya ashobora kuba yakoresheje ibi n'ibi, ukamwigaho n'imitekerereze ye. 그 택시비를 대신 내주 Ah, muri university yanyu ndi gushaka umugore wanyishyuriye amafaranga ya taxi. 습니다. Ndagira ngo mwishyure. 어머니 Nanamushimire ko yanyishyuriye taxi. Kumbi baramushaka uwo mugore, barakeka ko ariwe wishe uwo musazi, uwo mwicanyi wari uri muri gereza. Ni umwicanyi warafungiwe mu bitaro by'indero kugira ngo bamuvure, kuko babonaga yarasaze. 손욱이 누군데요? Ri Unisoke uramuzi? 엄마랑 부산에 있었어요. Ejo nawe twari turi muri Busani. Hari akandi gakobwa babanje guheraho bagakora iperereza. Iyo umuntu yapfuye babaza abantu benshi buri kanya gato. 예, 그 서진만 씨 아내한테 확인해. Ya, nabaje umugore wa Seo Jini, 네요. barambwira ko ngo yari kumwe n'umukobwa we muri Busani. Sawa, bamenye ko uyu nguyu atari we waje, kuko ni wari bafite icyo apfana n'uriya wapfuye. Uriya mugore wapfuye bamujombye kereyo mu ijosi. Wa mugore wari wamusuye bwa nyuma baramubona, ni porofeseri kuri iki kigo muri university. 어이 아저씨. We mada, uru ruvayo ni urwa kera, na discipline nyinshi yabaga iriyo. We mada, bahagaze aho sha, kuko wasangaga umugore icyo gihe bamusuzugura. Kugera hano mu ishuri ugakanda ibintu bikaka bikongera bikazima. Nyagasani, tekinoloji! Umva, nyishyura amafaranga yanjye nimba aribyo byakuzanye cyangwa umbwira. 정신이 없네. Ah, noneho bayiseriye. 우리가 왜 왔을 것 같아요? Urakeka kubera iki turi hano? 절 찾는 분들이 답하셔야 될 것 같아요. Ati ntabwo nzi impamvu muri hano, ahubwo kuko mwaje nimwe mugiye kumbwira icyo mushaka hano munshakaho. 어제 만난 이선옥 씨가 사망했. Ati umugore bita Risuni Oke ejo mwahuye yitabye Imana. Oya, nako yapfuye, ntabwo yitabye Imana, kuko nanjye niyo yampamagaye nza gusobanura kandi sinapfuye. 군요. Yapfuye. Ah, ndabyumva. 이선옥 씨. Kubera iki ejo wari wagiye guhura n'uriya mugore w'umwicanyi wari ufungiye indera? Kubera iki? 전 여성 살인범을 연구 중인 심리학자입니다. Ati njyewe nize criminology, bya bintu nyine usanga umuntu yiga ku byaha, ku banyabyaha, imitekerereze y'abanyabyaha. Akenshi usanga bavamo aba detective beza cyane. Ati nari nagiye kureba uriya ati kenshi nkora ubushakashatsi ku bicanyi b'abagore, nari nagiye kumukorayo, kumukoresha interview, ambwire buryo ki atarajya indera yicaga abantu, anyihera amakuru. 이선옥을 Niyo 인터뷰 mpamvu nagiye kumukoresha interview, nta yindi. 필요하시면 녹취 파일 Ese mukeneye ko mbumvisha record y'ibyo namufashe, ko nari nagiye kumuhata 요 ikiganiro? 우는 개뿔. Mwiga ubwicanyi murakapfa. Ati ikigaragara wiga ubusazi. 범 잡는 이유가 뭐죠? Ese detective, kuvuga ngo nize iby'abicanyi, ngo niga ibintu bijyanye n'ubusazi, ngo nibyo nize, ubundi we kuki ukurikirana umwicanyi ukamufunga, detective we? 이미 피해자는 죽었는데. Kuki ufunga umwicanyi kandi n'ubundi uwo yica aba yapfuye, kandi kumufunga n'ubundi bitamuzura? 확인해보죠. Numva tugiye kubanza gukonfirima ibyo utubwiye nimba ari byo, mbere yuko twumvisha ikiganiro wagiranye n'uriya muntu wapfuye. Tugiye kubanza dukonfirime ko kuko aricyo cyari cyakujyanye muri biriya bitaro kumukoresha interview. 제가 인터뷰 조사한 거 맞습니다. Bahise bajya kubaza umuyobozi mukuru w'ikigo. Ah, koko nibyo, uriya mwarimu wacu twari twamwohereje kuri biriya bitaro indera ngo ajye gukoresha interview uriya mwicanyi. Bayo sharanu. 영국에 있던 신 교수를 우리 대학 교수로 채용하는 조건이 Uriya. Umwarimu Shini ninjye wamwitumirije ava mu Bwongereza bitewe n'uburyo yari abayeho kugira ngo aze akore akazi hano. Uriya mwarimu yize mu Bwongereza, ni umuhanga cyane uriya muporofeseri kazi Shini. 속에 있을 때도 수감돼 있던 여성 살인범 Ati ndetse uno mugore rwose Shini wigisha hano muri universite yacu, akiba no mu Bwongereza yakoresheje interview nyinshi abicanyi b'abagore babaga bari mu magereza, abandi bari mu bitaro. 인터뷰해왔고 Yabakoreshaga ama interview akamenya igituma bica. Yaje no kubakoraho igitabo, aracyandika, yandika igitabo cy'abicanyi b'abagore. We nicyo akora gusa, aragenda agakurikirana abicanyi b'abagore, akabakoresha interview, akabakoraho ubushakashatsi n'impamvu bica abantu, ndetse ni criminal psychologist. 학문적인 호기심이었을 뿐이지. Ahari ndakeka bitewe n'ibyo yize n'amatsiko yabyo. 경찰청과 Nta kindi aba agamije. 받으신 Ese mwari mwasabye uruhushya polisi ndetse n'ababishinzwe kugira ngo mujye gukoresha umwicanyi nk'uriya interview? 끝난 범죄자라 해당 사항 없을 텐데요. Ntabwo byari ngombwa ko uriya mugore yarangije igihano cye muri gereza, ndetse arangije igihano muri gereza, niyo mpamvu bamwohereje mu bitaro i Ndera. 이미 확인한 Ariko rero nahamagaye Commissioner General Yuni. Oh, niko bimeze. Umugore yagiye university bize. 실제로 알고 있습니다. TV에 Wa mugore, nawe ndabizi uri psychologist, nagiye nkubona ku mateleviziyo, ba bantu biga ibintu bijyanye no mu mutwe, akamenya imitekerereze y'umuntu, ibintu byinshi bitandukanye, barakureba akakubara. 학자로서 볼 때 Ntabwo ari abajyanama beza. 입니까? Ese uriya mwarimukazi wanyu Shini, we nk'umuntu wize psychology umubona ute? Umubona ute? Tubwira, umubona gute? Akoramo akazi ke gute? Tubwira, umubona gute uriya mwarimu ubundi wigisha hano? Barashaka kwiga kuri uriya mwarimu Shini, batangiye kumukekakeka. 무슨 뜻이죠? Urashaka kuvuga iki uko ubyumvishe? 들여다보는 사람은 Numvishe ko mwiga imitekerereze y'abicanyi nyine, criminology nyine, ba bantu biga imitekerereze y'umwicanyi, ku buryo azakureba agahita amenya impamvu wishe umuntu, akamenya imitekerereze mbega nawe abatekereza nk'umwicanyi, nimba uri umwicanyi abatekereza nkawe. 선과 악의 경계가 점점 모호해진다고 들었는데요. Rero bivuze ngo nimba mwiga imitekerereze y'abicanyi, bivuze ngo uzi gutandukanya ikibi n'ikiza. Ndagira ngo umbwire, uriya mwarimu wanyu Shini umubona ute? 설마 None urakeka niwe wishe umuntu se, uriya mwarimu wacu Shini porofeseri? 사람을 죽였다고 Urakeka niwe wishe uriya muntu ra? 그렇다고는 말 Ibyo ariko ntabyo navuze. Uyu mugabo Kim nafunze umutwe. Njye nakubajije umubona ute, ntabwo nakubwiye ngo yishe umuntu. Kumbe dore umwarimu ari hano, Profesa Shin. Profesa Shin ari hano. 신 교수 Profesa Shin we. 얘기 좀 하자. Ngwino tuganire. Wa mwarimu, umwarimu utavuga amagambo menshi, ubona abapolisi bari gucaho. Profesa Shin, bidatinze bano bagarutse hano kuri polisi. 성식아! We nimba ari Junior, umupolisi bahuye bamaze igihe kinini bakorana. 더 젊어졌어. Ah, ko mbona ariko ukiri gato sha, umusaza. 빨리 썰이는. Ah, ntukanakagize. Baje hano, baje gusinda. 박광호 사진이 다 사라져요? Ngo amafoto yose ya Paka cwangaho ngo yabuze. Sasa ndagira ngo ukurikire filime. Uriya mugabo, umwana wagombaga kuza gukora kuri iyi polisi ya 2016 witwa Paka cwangaho, amafoto ye ngo ahantu hose yarari bayabuze, bayabuze, kandi yari muto, ni ikibazo. None uje uri kumwiyitira uturutse ahahise niwe uhari. 가서 확인해 봤는데 Ukimpamagara, kumpamagara rwose telefone ya Paka cwangaho ikimara kubona, natangiye gushaka amafoto ye. 사서류에 Ndayabura, ndetse no ku ifayiro y'akazi nta foto iriho. 광호 사진을 왜 달래? Ubundi kuki ukeneye amafoto ya cwangaho? 하고 싶은 게 있어서 연락을 드린 거예요. Impamvu ubundi naguhamagaye, hari ikintu ashaka gusuzuma. Kamanze mwongereremo umwumvire mubi, twinywere. 형님, Uribuka mu 1986 barakoranye muri uyu mujyi, niwo bakirimo. 너도 늙는구나. 부쩍 옛날 얘기하는 거 보니까. Ah, ariko nawe umaze gusa, usigaye uvuga ibintu byahise gusa. 강원도에서 우리가 Ndabyibuka duhura muri Gangwon Province. 형사 하나 사라지고 우리 반 뿔뿔이 흩어지고 강원도로 전입까지. Oya, ndashaka kuvuga 했지. detective wacu umunsi abura. 형사가 네 선배였지. Oh, wa muri detective wari ukuyoboye, wari supervisor wawe, wa wundi wakundaga cyane. 너 인방에 Abwira ari Juni. 그 선배 참. Ati iyo wamaraga gusinda wahamagaraga izina rye buri kanya. Rimwe twabanje gukeka ko uwo kwangu wahamagara ari umugore, kumbe ni umugabo. Bivuze ngo ari Juni, uriya musore akimara kubura, 맞아요. ari Juni yahoraga ahamagara uriya musore Cwanga, yaramubuze. 못 찾았는데 Ati yarabuze, ntitwabonye n'umurambo we. Bari Juni bo bazi ko hashize imyaka 30, uriya we yabyihusemo igihe, yihuse mu gihe. 그래서 네가 Baramubuze. 사람 잃는 걸 제일 싫어하지. Arabizi, niyo mpamvu buno wanga kubura inshuti zawe. 사라진 사람이 Ese ndamutse nkubwiye ko nongeye nkabona umuntu basuye uyu munsi 모습으로 다시 neza neza, wabonaga ari we ariko agisa nk'uko yasaga imyaka 30 y'isi, nabonye umuntu basa neza, mwana uhise usinda? 소리를 해야 진짜. Urumva ibigambo uri kuvuga ukuntu bidasobanutse, uhise usinda. Umuntu se muherekana imyaka 30 ni gute yaba asa gutyo? Atangiye gukeka ko yasinze ariko. Arjun ntabwo abyumva, ariko se ko basa cyane, ko basa, bimeze bite? Tugaruke kuri bya bitaro by'abasazi, bya bitaro by'abasazi. Bano baje kuri bya bitaro. 내가 여기서 뭐 하고 있냐? Ariko ubundi ndakora iki hano? Ngiye gusara cyangwa? 피해자는 오른손잡이. Ah, ikigaragara uwapfuye yakoreshaga indyo. 연필이 들어간 각도와 방향을 봤을 때 Dukurikije ahantu bamukubise kereyo n'uburyo ibitugu bye byari byazamutsemo, ndagira ngo ukurikire abaganga bamwe bakora autopsy, cyitwa autopsy, baba ari abahanga. Izi ni za filime z'ubwenge. Ati umuntu wapfuye, wa musazi akaba n'umwicanyi wapfiriye muri bino bitaro by'abasazi, ati yakoreshaga akaboko k'indyo. Ati urebye noneho ku ahantu kereyo bayijombye ajya gupfa 이건 n'uburyo ibitugu bye byari byazamutse, byakozwe nawe ubwe nyir'ubwite. 불러서는 이런 형태의 혈흔이 남을 리가 없거든. Urabona ko afite n'amaraso hano. 여성 유전자는 하나는 이선욱이고 Uyu wapfuye yitwa Lee Uni. 가능한 DNA가 없으니 판별 불가. Nta wundi muntu twabona nyine tubagereranya ngo tumenye ninde wabikoze. 남이 없어. Ariko autopsy uko yakozwe, uriya mugore yiyahuye, iriya kereyo niwe wayijombye. Abaganga barapima bakareba nimba ukoresheje akaboko k'indyo, kereyo bayikubise mu irugu, bakareba ukuntu wapfuye, amagufwa yasaga nk'ayazamutse mu bitugu, bakamenya ko ari weho wijombye kereyo mu irugu cyangwa se mu ijosi. Uriya mugore niwe wijombye kereyo, nta muntu wamwica wiyahuye. Ariko wowe uri mushya mu kazi sha, nyibwira urinde. 박광호 경사. Ni Sergeant Parker Cwangaho, oya nako. 박광호 경사. Eh, nako ndi kaporari. Uwo yaje gusimbura hano yitwa kaporari, nanjye banyita Moko. 그런데 동기가 설명이 안 되잖아요. Ariko ibi ntabwo bisobanuye icyateye uriya mugore kwiyahura. Wumve, uriya mugore yari umusazi ari n'umwicanyi. Ati reka noneho tuvuge ko yiyahuye. Polisi ni ikikora, ntabwo bavuga ngo wiyahuye ngo bahite barekeraho gusa, barabanza bagashaka n'impamvu wiyahuye, kuko buriya ubwicanyi ni bwinshi. Hari igihe naza nkagutesha umutwe ukiyahura, nanjye iyo gutesheje umutwe hari igihe bamfunga kuko mba mfite uruhare mu kukwica. 2년간 더 산 사람이 자살을 선택한다는 게 Ese uriya mugore yishe abantu benshi, arangije afungwa imyaka 26, kuki atiyahuye icyo gihe cyose, akaba ahisemo kwiyahura kino gihe? Ni ikibazo. 뭐 어쩌면 연필의 주인은 이야기의 끝을 Ahari ndakeka nyiri iriya kereyo niwe watubwira, kuko nta musazi ugira kereyo. Wumvisha andi magambo, ati uriya musazi yiyahuye kubera iki, ko yari amaze imyaka 26 afunze, amenyereye isheni, ubu nibwo yibutse kwiyahura? Abandi bati nyiri iriya kereyo niwe watubwira impamvu n'umusazi yiyahuye, kuko nta musazi uba utunze kereyo, ntibibaho. Nyiri kereyo ninde? Kumbe kuri uruhande yari ufite kereyo neza neza isa nk'iriya uriya musazi yari afite mu irugu. Hano bavuyeyo. None se nimba ari ubwiyahuzi, kuki tujyayo? 근데 너 왜 자꾸 반말이야? Umva, tugomba gusubira tukamenya niki cyabiteye neza. Ariko ufite imyaka ingahe? 88년생이지 여기선. Yibuka ko agomba hakurya bazi ko yavutse 88, agomba gutuza. 못 들었어요? 사건 종결? Ikirego bagifunze, uriya yiyahuye, nta mpamvu yo gukomeza guperereza. Uno musore Kim uri hano nawe ntabwo ajya ava ku bintu, ntabwo wamubwira ngo umuntu yiyahuye ngo ahite ava ku kirego. Ya arashaka gukurikirana amenye uriya musazi kereyo yayikuye hehe yo kwiyahura. Hakurya wari ufite kereyo isa nk'iyuriya uriya musazi yiyahuje ninde? Ni wa mugore wamusuye bwa nyuma, Profesa Shin. We yiga ku byerekeranye n'ubwicanyi, imitekerereze y'abicanyi. Abapolisi bagarutse kumureba, wa mupolisi yagarutse kumureba, ntabwo yaguhereza. 마지막으로 물어보고 싶은 게 있습니다. Hari ikindi kintu cya nyuma nashaka kukubaza. Ni igiki? Yaje kwicara hano. Profesa Shin ntavuga amagambo menshi, afite kereyo neza neza imeze nk'iy'uriya mugore bamutujombye mu irugu. 이선호과는 무슨 얘기를 했습니까? Ubundi uriya mugore wapfuye yari mwaganiriye ibiki? Nimba yaragiye kumukoresha interview, akura radiyo gafata amajwi aramwumvisha. Reka twumve baganiriye iki. Uyu mugore we aragenda akajya mu bitaro cyangwa mu magereza, ahantu hafungiye abagore b'abicanyi, ba bagore b'abicanyi, akabakoreraho ubushakashatsi, bakamuganiriza. We n'icyo akora. Sasa n'uriya wapfuye yari yajyanye akaradiyo, yamurikodinze, yamukoresheje interview, ashyira akaradiyo hano imbere, nibyo bakwereka ikiganiro bagiranye. 곰 세 마리가 한 집에 있어. Ihangane cyane. Ati hari amadubu atatu muri iyi nzu. Ati iteka yahoraga aririmba ngo hari amadubu atatu muri iyi nzu. 곰 세 Iyi ni interview yagiranye na wa musazi w'umwicanyi wapfuye. Sasa wa musazi yakomeje interview bagiranye. Umva amagambo umusazi yamubwiraga. Umusazi yamubwiraga ati yakomezaga ndirimbira ngo hari amadubu atatu muri iyi nzu, hari amadubu atatu muri iyi nzu. 곰 세 마리가 한 집에 있어. 요새 이 노래가 Iyo ndirimbo nkakomeza nyumva mu matwi yanjye andirimbira iyo ndirimbo, n'ubu iyo ndirimbo iracyanesha umutwe n'ubwo uriya mugingo wayiririmbaga yapfuye. Umusazi, iyi ni interview bakoranye, umwicanyi w'umusazi. Amukoresha interview nawe ntabwo yasekaga. 내가 세 명 죽인 줄 알잖아. Ati abantu bajya bakeka ko nishe abantu batatu gusa. Wibuke n'ubundi twe tuzi ko uno mugabo yishe abantu batatu, nako uno mugore yishe abantu batatu gusa, ngo yishe abagabo batatu. 근데 아가씨야, Ariko weho reka nkubwire ibanga. Nibyo yabwiraga wa Profesa Shin ni interview bagiranye mbere y'uko apfa. 실은 아버지 Urebye na papa wanjye ninjye wamwishe. Bivuze ngo yishe abantu bane, yabyemeye. Ati iyo uza kubona isura ya papa wanjye umunsi mwica, nawe ninjye wamwishe. 마지막으로 질문할. Ese nkubaze ikibazo cya nyuma. Sasa umusazi akimara guha interview akayiha Profesa Shin, akamubwira ati nishe abantu batatu, nako abantu bane, batatu na papa wanjye wa kane. Umugore Shin yahise amubwira ati nkubaze ikibazo cya nyuma wa musazi we, nkubaze akanyuma. 나 Nawe ko nabi cyane. 또 하나. Nagukunze cyangwa ukajya unsura kenshi. 당신은 이제 Guhera uno munsi 더 이상은 사람을 못 죽여. ntabwo uzongera kugira umuntu n'umwe wica. Umva amagambo uriya mugore Profesa Shini yasize abwiye uriya musazi. Yambwiye ati wa musazi we, guhera uno munsi nta wundi muntu uzongera kwica. Bamaze gukorana interview niyo magambo yamubwiye. 근데 살인범이 Kubera yuko iyo umwicanyi 한다면 atagishoboye kwica, 존재할 가치 ese hari impamvu aba asigaranye 있을까요? yatuma abaho? Wumvishe amagambo Profesa Shini yabwiye umusazi. Yabwiye ati umva rero nkubwire wa mwicanyi we, ati ese iyo umwicanyi atagishoboye kwica, ubundi urumva hari impamvu aba afite yatuma abaho? Bivuze ngo Profesa Shini nawe akeka ko umwicanyi abereyeho kwica, none yabonaga uyu nguyu atakica. Yakoze iki? 없을까요? Cyangwa impamvu aba ayifite, eh? Aba agomba kuba umwicanyi utakica cyangwa akwiye gupfa. Niyo magambo yamubwiye. Umwicanyi abitekerezaho nimba koko atagishoboye kwica, ese akwiye kubaho cyangwa ntabwo akwiye kubaho? Umwicanyi arangije araseka. Uyu arangije akupa ikiganiro, nicyo kiganiro twagiranye gusa. 웃더라고요 그 여자. Namubwiye icyo kiganiro, arangije araseka, birarangira. Ese koko niko byagenze? Twaganiriye ndataha, araseka. Polisi arabyumva gusa, uyu muporofeseri ntaseka. Kumbe si ibyo gusa yakuze. Porofeseri yahise afata kereyo yari afite ayinagira umusazi. Niwe wafashe kereyo ayinagira umusazi abishaka. Bivuze ngo uriya muporofeseri niwe wahaye intwaro yishe uriya mugore, ayiha uriya mwicanyi. Bivuze ngo niwe wamuteye akanyabugabo ko kwiyahura, amuha n'intwaro yo kwiyahura. 방법이 있을 거야, 방법. Ariko hagomba kuba hari uburyo. Yacyari gushaka uburyo bwamukura hano. 진짜 왔다. Ese ubu koko nzasubira iwacu gute? Akongera agatekereza inzira yamuzanye. 이 때문이야. Ati byose ni amakosa y'uriya muginga. So? Wa mwicanyi yarakurikiye. 너 내가 막내라고 하지 말라 그랬지. 아이 막 Ati kado, narakubwiye ntukanyite kadugu kido. 됐고, 86년도에 여기서 일어났던 사건 범인 잡았지. 정확히는 85년부터 그 여자들이 살해당했는데 처음 듣는 얘긴데. 아 그거 팀장 Ati nabonye hano mutangaza ngo umwicanyi wa mbere ngo w'umugore ngo yatangiye kwica muri 86, kandi muri 85 hari umwicanyi wari uhari w'umugore. 여기 화양서에 계셨을 텐데. 뭐 화양소에 있었다고? 이름 뭔데? 박광우 형사 있어요? Detective Park Cwanga we. Ako kanya ruwaje amuhamagara. 네? Park Cwanga we agira ubwoba. 맞아요. Agira ubwoba. Wibuke yitiriye umuntu atari we, wabona baje bazi uwo muntu bakamutamaza aza kwihisha. Ah, uwo ushaka dore nguriya Park Cwanga we. Hari umugore waje kumushaka. Uwo bashaka, wibuke si uyu n'uwo muri 86, uwo bashaka n'uwo muri 2016. Avayo. 그게 N'urwikekwe. Eh, byiza. 아니 왜 이렇게 전화가 Wa mugingo we, byangoye kukugeraho. 와요 말이지. Ibintu byawe babizanye kutaza kubifata. Kumbe uyu mugore uje nawe ikigaragara ntabwo azi Park Cwanga, ni izina gusa azi. Vayo tugende ngo ibintu byawe. 아우 어떻게 Twese vayo, vayo se tugende ufate ibintu byawe, wanishije umutwe. Umugore uri hano nakubwiye nibwo turi gutangira, uraza gusobanukirwa. Ibi byose biraza kugira ahantu usobanukirwe. 내가 담근 건데 맛있어. Amuzana hakuno. 집이 좀 낡아서 그래. Hasi ibintu byawe rero biri hano. 그 돈으로 이런 집 못 구해. Iyi nzu ni iyanjye, ntabwo wapfa kubona inzu nk'iyi ngiyi nziza ku mafaranga make. Kumbe uyu mugore we yikodeshereza amazu hakuno. Bari bamubwiye ati hari umuntu uri buze gutura muri iyi nzu bita Park Cwanga. Ho wagombaga kuza Park Cwanga ho yari umusore wo muri 2016, ntabwo ari we w'uyu. Haje uyu nguyu. 하면 보조개 하나 더 달아도 되고. 하기사 뭐 형사한테 필요 있겠어? Aha tuze guhindura ingufuri cyangwa ubireke, n'ubundi uri detective. Ubwo uracaho. Bivuze ngo iyi nzu yari yakodeshejwe na wa musore uyu yaje yiyitirira, bitiranwa, wagombaga kuba ari muri uyu mwaka twatangiye, ari mu modoka yiruka tutazi ahajya. Uyaza hano, ibyo byose turaza kubisobanukirwa. Nakubwiye kuri episode nk'iya gatatu n'iya kane uraza noneho kuba wagiye mu mavuta, wasobanukiwe kurushaho, ntacyongera kugucanga. Izi ni za filime z'abanyabwenge zisaba ufungura ubwonko, ubwonko mbukoreshe, mbucunaguze. Aza mu nzu, inzu irimo ibikarito, bigaragara ko umusore wagombaga kuza gukora kuri iyi polisi station ari we nyiri bino bintu byose birimo hano. Ntabwo ari iby'uyu. Uyu ni uko yaje akagira amahirwe agakubitana n'uko uwo muntu bitiranwa. Buno mfite ahantu ho kuba koko. 기가 막히다, 기가 막히다. Mbuze n'icyo mvuga. Yahise abona amatora. Umusore nibwo yari akiri kwimuka, ibintu byose. 이런 거 주지 말고 집에나 좀 보내줘. Ese kuki mwanaye hano kuko mwansubije iwacu? Nimba abwira nde? Byamucanze, byamucanze katururi. 씨. Shwangaho, shwanga. Kumbe mu gitondo, shwanga, kumbe gukanguka yongeye asanga yasubiye iwabo ari kumwe n'umugore we yari Jeannette. Kumbe kwicura idisi yisanze iwabo. Jeannette, nimba byagenze bite? Nimba yari ari kurota? Chérie, byagenze bite? Kumbe menye yarotaga we. Jeannette! 너 진, Jeannette, kuko ni wowe. Menye yarotaga biriya byose, menye yabirotaga. Uravuga ibiki? 여기 1980 None se turi muri 86, chérie? 2016년 아니지? Ntabwo ari 2016? 어? Ariko chérie, uravuga ibiki? 2016 ni ibiki? Cyangwa warose? 어, 그게? Ese koko narose? Kumenya yarose. 아무튼 와 Ariko ibyo nta nubwo mbyitayeho, mpfa kuba nagarutse mu rugo. 진짜 Yongeye kubona umugore we. 내가 2000 Jeannette we, ntabwo wabyizera, ariko natembereye muri 2016. 싸가지 없는 Sha, hariyo abaginga batagira disipurine. 진짜 너 다 Chérie, nishimiye kongera kukubona. Ikintu cyonyine yaje avuga ati nasanze iyo abantu batagira disipurine. Nawe ubu wakujyana muri 2050 nibwo wabona ko ab'iyi minsi turi inyangamugayo. 아, 아니야. 꿈이야, 꿈. 꿈 꿨나 봐. Ah, byagenze bite se? Zari inzozi gusa. 성색인가 보다. Wabona ari sungu cika ukomanze. 대박. Kanjye kureba sungu cika, wibuke ni Juni. Aza kureba ari Juni, abapolisi bakorana. Agize amahirwe asubiye iwabo. Kingura hano, abona wa mugingo muri 2016, Kim ni uje. Abona ni Kim. 현수가 Jane! 현수! Jeannette we, yageze hano gute ko namubonye 2016? Kumbe biriya ahubwo nibyo yarotaga, biriya ahubwo nibyo yarotaga, naho ibi nibyo bizima, ibi nibyo bya nyabyo. Ni wa mushonje urota arya. Jejejejejejejja. Ari kurota arya, ibi nibyo bya nyabyo, ahubwo biriya nibyo yarotaga yasubiye iwabo. Ih! 가 Jeannette, ikibazo kumba aho yaraye umuturanyi we ari gucuranga ikiryabarezi, umva rap. 아, 이거 뭔 소... Ese uwo mugingo uri kunsakuriza we ni uwohe? 아, 내가 왜 Hano bari gucuranga, uwo mugingo ucuranga ibyo biririmbo, ari kumva ibiririmbo noneho byo muri iyi myaka binamutesha umutwe. Iriya myaka wasanga bacuranga utujyana tworohereye. Kumbe muri iryo joro mu gicuku, hakuno hari umuntu bari kwica, hano hari umuntu bari kwica, hano hari umuntu uri kwicwa, ni umukobwa batari umugore ari kwicwa, yarishwe. Kumwica ku kaguru hariho iki? Hariho twa tudomo dutanu. Hari umugore wapfuye, gupfa kwe muri iryo joro muri 2016, ku kaguru ke hariho utudomo dutanu. Kandi wibuke mu 1986 hari umwicanyi wicaga abantu nanone akabashyiraho utudomo ku kaguru bitewe n'umubare agezeho yica. Bwarakeye. Ese bihuriye he? Nakubwiye episode kuko ariko turi gutangira, tuze gusa kuva ari kirabiranye uraza gusobanukirwa. Sasa uyu muturanyi baturanye sha afite urusaka, aba yamubangamiye, yamubangamiye, agomba kwijijisha akiyitirira uwo muntu atazi bita cwanga bitiranwa. 88년생 박광호 경장. Uwitwa Koporari Paka Cwanga naje niyitiriye ngo yavutse 88, eh? 웃기고 있다, 진짜. Mbega imikino! Byamurenze, byamurenze. Yabyutse mu gitondo, byenda yambaye ni bya byenda bya kera. Bamubwiye ati naha muri iyi myaka n'umusazi ntiyayambara. Kureba ibikarito biri hariya, yahise agenda agira ate? Yambara imyenda y'ako gasore nyine ka Paka Cwanga, aho ko muri iyi myaka nawe atangira kwambara imiheha, yambara ibe ni polisi ya Hwayanga iri hehe? Icyo gihe KBS ntizabagaho, hano haparika KBS, baraza bakozaho amakarita hari abakozaho n'amatelefoni. 그 화양경찰서. Umva, iyi modoka iragera kuri Hwayanga, kuri polisi yawe ya hariya bateye imbere. Iyo udakojeho ikarita ukozaho na telefone, akava kuri mobile money cyangwa Tigo Cash, baraza bakozaho amatelefone yabo, biramucanga. Warabona basanga bakozaho ikiganza. 미국 화양경찰서 가요? Iyi bisi irajya kuri wayangara yega irahanyura. Abona ariko abinjiye bose hari ahantu bakoze, nawe arambikaho ikiganza icyo atazi amakarita yaraje. Umva muzehe, ni nk'uhagarara umuntu w'96 muri iyi myaka ukamuzana intango yinjire muri KBS. Yaramenyereye kera ko bavugaga akaruruma gatsata senkani. 아이 내리. Umva, sohoka nimba udafite ikarita. Baramusohora nyagasani, baramuca. Kubw'amahirwe abona imodoka ya leta. Bano bo barashyiramo imiyaga, ni bene wacu. Umwana njyana kuri wayanga kuri polisi, ndafande kukurusha kuko njye detective. Yagize amahirwe abona umuzana aho mparika ku kazi, nta karita agira. Ubwo nabwo abonye isomo arayigura mwana. Sawa sawa fani. 어 수고해. 어. Mugire umunsi mwiza. Yambaye imyenda y'abandi. Iyi myenda muri 86 ntabwo yabaga. Mbega udupantaro tuba dufasha abantu muri iyi minsi! Uzi ko mwambara udupantaro tubafashe? Njya nibaza ukuntu umuntu adukuramo rimwe na rimwe tw'imiheha gasa. Ni mbega imyenda! Yambaye ubucupa avayo aza kuri polisi. 야, 주목! Kumbe kugera kuri polisi bazanye wa mugore. 나가시네. Uriya ni wa mugore wiga ubusazi, kiramusuzugura shawu, kiramupinga. Uyu ni wa mugore wiga ubusazi kuko yiga nyine abicanyi. 그, 자, Guhera uno munsi 우리 팀에서 Profesa Shini 로 일해주실 신재희 교수님. agiye kujya adufasha rwose ku ikipe yacu, adufashe nk'umuntu wize ibintu byerekeranye n'abanyabyaha, ni criminal psychologist. We abazi imitekerereze y'abanyabyaha, impamvu abanyabyaha bakoze ibintu. Mbega yafasha polisi kugira ngo polisi ibashe gukurikirana umunyabyaha. 다들 그, Agiye kujya adufasha. 아, Ndakeka mwese mwahuye n'uyu mugore, bamwita Profesa Shini. 문제 심리? Iyi ni yiga abanyabyaha. 말이야. Azajya aduha amakuru y'ibyerekeranye n'abanyabyaha. 심리학자입니다. Umva, ni psychologist, ntabwo ngiye Ne. ari ibyo nkora. 신놈 관심 많고요. Koko nibyo, nsa nkaho nize ibintu byerekeranye n'ubusazi, kuko yiga ku basazi, barabicanyi bameze nk'abasazi. 미친년들 연구합니다. Nize ku bagore b'abasazi. 피고했네. Niyo mpamvu nifuje gukorana namwe. Mbega ubuswa! 실없는 아가씨. Wa mugore we rero, nta makuru ufite. 는 연구하는 게 아니라 참. Ntabwo abanyabyaha babiga, abanyabyaha barabafunga. Muri 86 ayo masomo yari ataraza yo kwiga ku banyabyaha. Muri iyi minsi hariho amasomo ukiga umunyabyaha, imitekerereze y'umujura ukaba uyizi, ukaba utekereza nkawe ku buryo bikorohera kumufata. Sasa uyu murara ageze 2016 aho biga ayo masomo ari kubapfobya. Wa mugore we, nta makuru ufite, umwicanyi arafungwa cyangwa umugizi wa nabi, ntabwo bamwiga. 가 무슨. Noneho binarenzeho uri n'umugore. 86 umugore bamucaga amazi, noneho binarenzeho by'ikirenzeho uri n'umugore. Ubwo watwigisha iki? 범인 마음 어떻게 꿰? Ubundi wowe ni gute ureba mu bwonko bw'umunyabyaha ari buze gukora ibi cyangwa umunyabyaha yakora ibi? Ubundi wowe ubimenya ute? 뭐 점쟁이야? Cyangwa uri umupfumu? Gitangira kumusuzugura uko kivuga ari June, akamwitegereza neza neza, aramuzi. Muri 46 barakoranye neza neza, arabona ari we. Kwa kundi yari afunze umutwe, arabona ariko akimeze. 그 사람 앞에 두고 Umva, watangiye kurengera. 바쁘신데도 불구하고 Uyu mugore aba afite gahunda nyinshi, ariko yafashe umwanya waza kudufasha. 수사했습니까? Sasa na rwa Kim rufunze umutwe. Reka reka, ntabwo dukeneye umuntu uza kudufasha mu iperereza. Kumbe hari urundi rufungamutwe rumwe bamuhaye ngo bakorane. Rwa Kim narwo ntabwo rukeneye umuntu uza kumwigisha ngo kandi ngo umunyabyaha akora ibi. Reka reka. 하여간 삐딱해서는 아유 Abasore mwe mutangiye kuvanga ibintu, ahubwo mukomera amashyi. Hano hari inkoma amashyi, barabo ni abarara, ntabwo bababwira ngo bakome amashyi. 아유 Mada, 반갑습니다. ni byiza guhura nawe madamu Shini we. 시간 가 Uyu mugore twabibonye niwe watanze intwaro yishe umuntu, kumusuhuza mwima akaboko. 가까이 볼 Niwe watanze kare, uriya mugore ariyahura. 때 뵙죠. Umva, tuze gusubira ikirego kigeze. Umugore acaho n'umujinya, baramusuzuguye, bapfobesha amasomo, yameze nk'uwize maths conjugaison. 근데 쟤도 예사롭지는 않다. 불길해. 어쩐지 아침부터 사건이 터. Mwana, igihe uriya mugore rwose atangiye no kuntera ubwoba, burya arakarama. 무서운데요. Njye nanjye nteye ubwoba mwana. Telefone birikanga. 저거 봐. Telefone nacyo kiradukanze uko mise nshyese urumeza mwana. 쓸데없는 소리 하지 말고 막내는 전화 안 받고 뭐 Wa mugingo, yitaba iyo telefone. 안 받아? Ariko uyu niwe muto wakwita. 말라고. Umva, uzongere kunyita akadogo hano nzakwigisha isomo. 받아 아유 됐어 됐어. Sasa reka nyitabe, reka nyitabe, ikaza kuyitaba. 향수 강력 1팀입니다. Yitabye telefone. 예. Yigo. 예. Telefone, telefone umupolisi yitaba, ukabona wagezemo ubwo bukamenya ikibaye. 저기 성 Ati ku musozi wa Jari 발견됐다는 basanze umurambo, bakasekase basanze umurambo. Bano bumva bidatinze abapolisi bavuyeyo baze barebe uwo murambo bawushake. Baje ku musozi batangira gufotora. Ese bimeze bite n'umurambo wandi? Sasa uyu kwitegereza neza. Hakuno n'uwo murambo bafashe, bari gukoraho iperereza ku musozi aho basanze uwo murambo. Kwitegereza umurambo hano, buretse gatonya we, buretse gato kureba no ku murambo. Umurambo ufite twa tudomo dutanu aho yaturutse ijoro bamukubita ibuye ku mutwe. Yari ari gushaka umurambo wa gatanu. Uwo murambo yari ari kuwushaka wanditseho nimero 5 wari warabuze. Ese ibi ni ibiki biri kuba? Wibuke hari umurambo ufite utudomo dutanu bari babuze. Yatangiye kwibuka abwira muganga ati: "Twabonye umurambo ufite utudomo dutandatu, ariko ufite utudomo dutanu twawubuze." Yibuka ko hari umurambo wari ufite akadomo kamwe, tubiri, dutatu, tune, uwa gatandatu niwo babonye. Umurambo wa gatanu ntabwo bawubonye. Umurambo wa gatanu wishwe uyu munsi. Nta kuntu baba barawishe muri 86 ngo ubu kimeze kuriya. Ese bimeze bite? Uriya murambo n'ibyabaye muri 46 bihuriye he? Nakubwiye filime bayise Tano. We ntuhangayike, mu kanya noneho tugiye gusobanukirwa. Buno bari bakiri kugira ngo batuvangavange mu mutwe kugira tujye dukoresha ubwonko, filime iryohe. Ni African Movie Market.